ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ku Mahumbezi TV aho tubategurira ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye byiza. Mbibutsa gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bikugereho neza nta kibazo. Kuri uyu munsi nabategurira ikiganiro kivuga ahantu umugore ashobora gukora umugabo we kugira ngo ubushyuhe buzamuke. Iyo mvuze ubushyuhe buzamuke ni mu gihe umugore aba yashatse imibonano mpuzabitsina ariko umugabo we atayishaka. Aha rero twavuze ko igikorwa ari cy'abantu babiri, ntabwo igikorwa ari cy'umuntu umwe. Twese umugore n'umugabo bagomba kubigiramo uruhare. Umugore yabishatse kiraba kandi umugabo yabishatse biraba. Rero uri umugore washatse gukora imibonano mpuzabitsina ntukitinye, ubwire umugabo wawe cyangwa se ibi ngiye kubwira ubikore kugira ngo nawe imibonano mpuzabitsina ibe yagenda neza. Ahantu hambere rero umugore ashobora gukora umugabo we ni mu mutwe. Mu mutwe ni ahantu hazamura ubushyuhe bw'umugabo cyane. Iyo uri kuramukora mu musatsi akumva uburyo ki intoki zawe zirimo zinyerera mu mutwe we bituma ubushyuhe buzamuka cyane. Igikorwa rero kikaba cyakomeza uko uba watangiye. Ahantu ha kabiri umugore ashobora gukora umugabo we kugira ngo ubushyuhe buzamuke ni ku moko z'amabere. Ushobora kwibaza ngo abagabo nta mabere bagira, ariko utumoko duto duto baratugira. Iyo rero uri gukora ku moko z'umugabo gake gake n'ururimi cyangwa se ukozaho umunwa, ibyo nabyo bituma ubushyuhe bw'umugabo bwiyongera cyane. Ahantu ha gatatu ushobora gukora umugabo wawe kugira ngo ubushyuhe bwiyongere ni ku dusabo tw'intanga. Dusabo tw'intanga rero ni ahantu hagomba kwitonderwa cyane, kuko ni ahantu abagabo bababara. Abagabo barahababara, mbese bisaba ukoreho nta ngufu, ukoreho gake kugira ngo utamubabaze. Ukoraho gake cyane kuko naho biri mu bituma ubushyuhe buzamuka. Gusa ukozeho nabi bishobora kumugira ikibazo kuko ashobora kubabara. Bisaba ukoreho gake gake naho bituma ubushyuhe bwiyongera cyangwa se buzamuka, akaba mwakomezanya igikorwa bikagenda neza mu mibonano mpuzabitsina. Ahantu handi ushobora gukora umugabo wawe kugira ngo ubushyuhe buzamuke ni ku matwi. Ku matwi biriya bakorera abagore nabo baba babikeneye, kuko nabo ni umubiri, ni abantu nk'abandi. Iyo umwongoreye, umwegereye ukamubwira amagambo meza cyangwa se amagambo asize umunyu, umubwira gake gake umwongorera, nabyo biri mu bituma iyo yumvishe umwuka wawe mu matwi umubwira gake, nabyo biri mu gutuma ubushyuhe buhita buzamuka bukiyongera. Ahandi hantu rero ushobora gukora umugabo wawe kugira ngo ubushyuhe buzamuke ni mu ijosi. Hari ukuntu ushobora guturuka umugabo wawe inyuma ukamusoma gake gake mu ijosi, nabyo bituma ubushyuhe cyane cyane bwiyongera burazamuka, bigatuma igikorwa kigenda neza. Ahandi hantu rero turimo tugana no ku musozo, ushobora gukora umugabo wawe kugira ngo igikorwa kigende neza ni ku mutwe w'igitsina cye, ku mutwe w'igitsina cy'umugabo wawe. Aho ngaho abantu benshi bakunda kuhahera, ntabwo ari byo. Niba ubona ko utangije igikorwa cyangwa se ushatse imibonano mpuzabitsina, ntabwo wihutira ngo ujye ku mutwe w'igitsina cy'umugabo wawe, ntabwo ari byo. Aho hantu niho usoreza, aho ngaho uhagera ubushyuhe bwiyongere bwabaye bwinshi cyane mu mubiri, yabishatse cyane ku buryo muri buhite mubikora. Nk'umugabo ujya ufata umugore we bagiye mu cyo gikorwa agahera mu gitsina cy'umugore, ntabwo ari byo. Ububyishe byose ntabwo icyo gihe aho ngaho uba urahagera. Ugomba kugenda step by step, ukagenda gake gake, aho ngaho niho hanyuma ukora. Ukora ku gitsina cy'umugabo wawe kugira ngo ubushyuhe bukomeze bwiyongere. Aho ngaho buba bwiyongere bwinshi,
igikorwa kigeze gitangira kandi ibyo ngibyo ndabizi wabikurikije igikorwa kigenda neza cyane abagore benshi usanga bitinya cyangwa se batazi uburyo ki bafata abagabo babo neza cyangwa se uburyo batangiza igikorwa mu gihe bashatse imibonano mpuzabitsina ibyo bintu rero nkubwiye haruguru byagufasha kugira ngo umugabo wawe abe yashaka imibonano mpuzabitsina mu gihe atayishakaga mbere ari we wabanje kuyishaka kandi ndabizi ko igikorwa cyagera neza nkomeje rero ahandi hantu umugore ashobora gukora umugabo we cyangwa se yakora bigatuma ubushyuhe bw'umugabo bwiyongera ni tirarange ndakeka nta muntu utayizi tirarange iri mu bituma umugabo nanone ubushyuhe buzamuka kandi vuba cyane ku buryo ashobora no kuba ari kukubwira ikintu ariko wamusoma gusa byose bigahita birangira ahubwo agahita yumva agiye mu yindi si akava mu isi akajya mu ijuru iyo mvuze ijuru ntabwo ari ijuru nk'ibyo tuzi ijuru ryo mu ijuru gusa nyine nshatse kuvuga ko ibyo byose aba yabyibagiwe yumva aricyo cyonyine ari gutekerezaho ubwenge bwose ariho bwagiye ibyo nabyo biri mu byatuma umugore arushaho gukurura cyane umugabo kugira ngo igikorwa cyihute kandi kigende neza abakunzi bacu rero murakoze gukurikirana ikiganiro cyacu nizere ko bimwe mu makosa mwakoraga muri icyo gikorwa mugiye kubikosora bikarushaho kugenda neza murakoze